Kuko mwaciye mu bibazo rero leta y'u Rwanda iratanga inama yuko ntazagira abo muzimizo. Natwe buriya muri leta ubwo mutureba ministre nta wasinya ku mafaranga. Nta soko atanga. Nanjye mbona bampembye simba zingu harimo angahe ari kugira ngo ministre ajye gusinya kuri sheke no kuri bodo commande ntaho magira. Ubwo rero mwara bitandukanyije mutuma hajyaho inzego zishinzwe umutungo zigomba no kububyaza umusaruro ariko mugomba kureberera nazo ntizizaze muri iyo mikorere ngo zikoreshe nabi by'abakristo baba bashyize hamwe. Muri iki gihe cya COVID-19 hari abantu twahuraga nabo bakashaka kutwereka ijambo ry'Imana rimwe na rimwe batekereza ko twebwe tutarizi nk'abayobozi agafata umurongo umwe wo muri Bibiliya burya ibintu byose umuntu avuga iyo utabyujuje hari icyo ubusize inyuma. Umuntu akubwira ngo ntashaka kwikingiza ngo kugira ngo atazabuzwa kujya mu ijuru ukibaza arabona baje ariko se ubuko abikinije bamaze kugira miliyoni 8 ni mwebwe muzajya mu ijuru mwenyine. Reka noneho niba bikinjije bazapfa nimwe muzasigara kuri iki gihugu muzagishobora uko mungana abantu 20 murabona nimwe muzasigara mu kigihugu muzavurwa nande muzagaburirwa nande muzasigara n'ibikoko mu gihugu mwenyine nta mwanzu uhoraho nubaye mubi umugira mwiza akazamuka. Sawuri yataza guhinduka Paulo mutagatifu ijambo ry'Imana ntabwo rero ryarageze hano kuko niba wabaye intumwa y'amahanga. Intumwa zahawe ubutumwa mu bihugu binyuranye Sawuri amaze guhinduka ahabwa ubutumwa hehe mu mpero z'isi. Ni ukuvuga ngo ubutumwa twabugejejweho n'umuntu wahindutse. N'abandi rero baba babi bakagira imyitwarire mibi umwuka wera uzabagenderera hanyuma tujyaniranye. Kugira rero ngo ibyo bishoboke musumba mukuru wongeye kwirirwa bose turi kumwe ndagira ngo nshimire abateguye nshimire kandi n'umpaye umwanya wo kuvuga kuri uyu mwanya mwanteguriye nyakubahwa mushumba mukuru wa ADEPR mu Rwanda Pastor Isaie Ndayizeye kugira ngo tugushimire ko umunsi wageze ukaba wimitswe Imana iguhe umugisha kandi izagufashe. Nyakubahwa mushumba mukuru wungirije nawe Pastor Rutagarama Eugene nawe kandi Imana iguhe umugisha kandi igufashe. Nyakubahwa muyobozi mukuru CEO wa RGB turi kumwe hano. Hano hari abayobozi benshi ariko baje nk'abakristu ubu ntari buze kuvuga mu cyubahiro cye azi kubyihanganira ariko abonye abadepite unashoboye kubona abayobozi ba DG abo mu nzego z'umutekano bambaye civil uyu munsi n'abandi mwese mu byubahiro byanyu nagira ngo mbashimire ko mwafashije umwanya mukaza gushyigikira itorero. I want also to welcome our guests from Sweden, from Norway, from Finland, Kenya, and Tanzania. You are most welcome in Rwanda. Feel at home, it is your second home, and stay longer. You'll enjoy the beauty, the hospitality, and the love
Rwanda will offer you along your journey. And once back, I have to tell your families that we love you so that we can keep the partnership for the future of this country and the world. We thank you very much for your time to come in Rwanda. Bashumba namwe wa Kristo bitorero ADEPR mwizina rya nyakubahwa Perezida wa Repubulika nyakubahwa Paul Kagame na guverinoma y'u Rwanda ndagira ngo mbashimire basuhuze kandi mbabwira ko umukuru w'igihugu abasuhuza kandi abakunda. Nabashuje kandi mu izina rya Yesu. Ndagira rero ngo nshimire abakristo ya ADEPR baturutse mu gihugu hirya no hino baje bahagarariye abandi kwitabira uyu muhango wo kwimika umushumba mukuru n'umushumba mukuru wungirije. Mwaje muhagarariye benshi, nibwira yuko muza no gusubirayo mubabwira uko mwabibonye kugira ngo Pastor Evarist Vedaste nako yakomeje avuga ko inkuru mbarirano mwayibonye mwayiboneye mwe bw'ubwanyu ubwo mwigereye i Yerusalemu. Ubwo rero muze gusubirayo mubabwire ibyo mwabonye kandi mumasabe kubishyigikira. Ni ukubashimira kandi itorero rya ADEPR ku bufatanye twagize hamwe namwe mu guhangana n'ikibazo cya COVID-19. Turabizi neza mu ntangiriro byari bigoye igihe hafatwaga ibyemezo byo guhagarika amakoraniro, amateraniro, insengero n'ibindi byose byahuzaga abantu kubera COVID-19. Ntabwo ariko abantu bose babyakiraga neza, ndetse hari n'abafataga ngo igihe cyo kubisengera bakeka ko ari ibyemezo bidashyigikira ibyiza, ariko kwari ukurengera ubuzima bwanyu. Kandi cyavuyemo uyu munsi ni uko igihugu cy'u Rwanda mu gihe mu bindi bihugu batakaje za miliyoni z'abaturage, nubwo twatakaje bake nabo bagiye bitari ngombwa, ariko uruhare rwanyu mu kubahiriza amabwiriza yashyirwagaho na guverinoma twararushimye, kandi n'imbaraga mwakoresheje kugira ngo mwongere mutunganye aho musengera twarazibonaga, twarabyishimiye, mwarakoze. Nayo mpamvu uyu munsi byose byahuriranye mukaba muteranye mwuzuye 100%, kandi dusukomeze dukomeze muri icyo cyerekezo. Icyo twabasaba rero ku bijyanye na COVID-19 nuko abaturage barengeje imyaka 12 kuzamuka bose bagomba kwikingiza byuzuye. Byasohotse mu itangazo ry'abaminisitiri yateranye ku wa gatanu, birasobanura yuko umuntu agomba kuba afite urukingo rwa mbere, urwa kabiri, yamara amezi atatu yikingije urwa kabiri akabona urwa gatatu. Yewe ngo mbitange nk'ubutumwa bwa guverinoma nka minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu ufite mu nshingano umunsi ku munsi kubashishikaza mutubwirire abasigaye ko imbaraga zigiye gushyirwamo nizo gutuma abantu bakira mu rwa gatatu, bityo mu minsi iri imbere tukazasubira mu buzima busanzwe tumaze gukumira nyabyo COVID-19. Ariko tuzi ko barahangaha mwese mwikingije, kandi tuzi ko barahangaha mwese mwipimishije. Hano rero hari Imana kandi hari n'ubuzima. Guverinoma y'u Rwanda yashimira intambwe imaze guterwa n'itorero ADEPR binyuze mu bikorwa bitandukanye, cyane cyane birimo kwigisha ijambo ry'Imana no kubwiriza ubutumwa bwiza. Turabizi kandi turabyemera. Hari uruhare mufite mu kwigisha gusoma no kwandika, kubara, ndetse mwanaberewe n'igikombe ku isi yose na UNESCO. Turabizi kandi turabibashimira.
turabashimira ko mwagize uruhare mu bikorwa by'iterambere bigamije imibereho myiza y'abaturage y'abayoboke banyu by'umwihariko ariko n'abaturage muri rusange. Hari byinshi mukora turabizi, hari ibikorwa by'iterambere bitanga akazi ku baturage murabikora. Turabashimira kuzamura imibereho y'abatishoboye bari mu miryango nyarwanda, cyane cyane abakene, urubyiruko n'abagore, nabyo ni ibikorwa dushima. Turabashimira ku bw'ibigo by'ubucuruzi mwatangije, ari amacumbi, ari amahoteli, amakoperative n'ibindi byinjiza amafaranga bifasha abaturage kuva mu bukene, bityo umwuka wera nyine ugatambagira mu mubiri muzima. Turabashimira mu bijyanye n'uburezi, amashuri ADPR mufite ayabanza n'ayisumbuye, ndetse n'ibijyanye n'ubuzima za Centre de Sante n'ibitaro. Ngira ngo turabizi nk'uko byasobanuwe, muracyafite intumbero kandi imbere ni heza, ubwo mubonye ubuyobozi n'ibindi bisigaye bizakorwa. Bashumba b'itorero namwe bakristo, turabasaba gukomeza kubungabunga ibyagezweho n'itorero ndetse mukanakosora ibyari byaragenze nabi, mukanakora n'ibindi bikorwa by'indashyikirwa bituma ADPR irushaho kuba umusemburo w'impinduka mu gihugu cyacu, kuko byakomeje kuvugwa ahangaha. Yakuba mushumba mukuru n'umushumba mukuru wungirije mwimitswe uyu munsi, turashimira komite y'inzibacyuho nabo bose bakoranye umurava mu mavugurura ari n'abakristo b'itorero ADPR. Tubashimira ubwitange, umurava n'ubufatanye byabaranze mu gihe itorero ryanyu ryari rifite ibibazo, kandi mwashoboye gusohokamo mukamusohotse mu nzu bacyuho mwemye. Turabibashimiye. Twarabyumvaga, byaravuzwe, byaranditswe, tubona mu raporo ya buri munsi, imiyaga, imiraba, inkuba, ibintu byose. Ariko Imana yarahabaye. Ntabwo abantu bakora ibintu byiza Imana yabatererana, ntabwo bishoboka. Turabasaba rero gukomeza ubufatanye n'ubwumvikane, bizatuma itorero rikomeza kugendera mu murongo mwiza n'icyerekezo kibereye u Rwanda. Abayoboke baryo nabo, haba mu ivugururwa, iterambere, imibereho myiza n'ubufatanye bwiza hagati yanyu n'andi matorero n'inzego za Leta, nabyo ni ngombwa, kuko nubwo mwaba muri itorero mufite ubwigenge, ariko mu gihugu cyacu twahisemo nk'Abanyarwanda, amateka twaciyemo turayazi, imiyoborere mibi yabaye muri iki gihugu turayizi, amacakubiri, vangura, karengane byatumye tugera kuri Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994. Ntabwo Leta ishobora kureberera abantu badashyize hamwe, ntabwo bishoboka. Turasaba rero kugira ngo mukomeze mu bwigenge bwanyu, ntabwo Leta izivanga mu itorero ngo ijye kuyobora itorero, ariko n'itorero naryo ntizivanga mu miyoborere ya Leta n'inzego zayo, ariko mu bwubahane n'ubufatanye dukomeze dufatanye twubake tujya imbere. Kuko mwaciye mu bibazo rero, Leta y'u Rwanda iratanga inama y'uko ntazagira abo muzimiza. Ubutumwa bwiza, ijambo ryiza, inyigisho nziza, n'abatanye bazagaruke baze ku rutambiro, hanyuma mukomezanye mwubake itorero rikomere. Ni ngombwa kugira ngo mushobore kandi kuyobora neza no gushyiraho icyerekezo cyiza cy'itorero bishingiye ku mavugurwa yakozwe. Hari ibyo tubasaba muri rusange nk'abashumba bakuru no ku nzego zose z'itorero. Icya mbere ni ukurinda ababaca intege,
undi muntu aguciye intege ukazicika umuhaye ukuri ukore mwinda baci intege mwinde abashaka gusenya ubumwe bw'itorero ndetse munagenzure buri wese mu banyamuryango mwubaka indangagaciro zubakiye ku itorero n'abana banyu bazakomeza kuryubakiraho dukomeze kugira itorero ryiza mu gihugu cyiza ntimuzacika intege rero ijambo ry'Imana ritubwira ko iyo uri mu Mana uri mu rwo rugendo rw'Imana Imana iri kumwe nawe ntabwo wacika intege rero mwumva icya kabiri tubasaba ni ugusenyera ku mugozi umwe ariko cyane cyane ni ukomeza kubaka ibikorwa by'itorero kugira ngo itorero ritere imbere yabisobanuye neza umurinzi w'igihango Fanuel asobanura ukuntu mwiyubakira insengero nuko bimeze gusengera heza bituruka mu maboko yanyu ariko tugashimira n'abafatanyabikorwa nabo baturuka hirya no hino bafite umutima mwiza wo gufasha ku byo baba bafashije nabyo mukabibyaza umusaruro kandi mwanakoze neza mutandukanya inshingano z'ubushumba n'ubutumwa n'inshingano z'imicungire y'umutungo nibyo rwose mwakoze igikorwa gikomeye najya mu mwihe amashyi natwe buriya muri leta ubwo mutureba ministre nta wasinya ku mafaranga nta soko atanga nanjye mbona bampembye simba zingu harimo ngahe ariko kugira ngo ministre ajye gusinya kuri sheke no kuri bodo commande ntaho mwagira ubwo rero mwara bitandukanyije mutuma hajyaho inzego zishinzwe umutungo sigomba no kububyaza umusaruro ariko mugomba kureberera nazo ntizizaze muri iyo mikorere ngo zikoreshe nabi by'abakristo baba bashyize hamwe kuko abakristo baba bashyize hamwe imbaraga kugira ngo ubake itorero bateze imbere ibikorwa by'itorero turabasaba rero nabo ngabo gukorera mu mucyo bakubaha abashumba kandi abashumba nabo bakomeza kugaragariza abayoboke babo ibyakozwe mu byo baba biyemeje gukora accountability byiza niyemeje kubaka ahantu heza nk'ahangaha hano ndahazi nigeze kuhateranira kera ariko uko hari hameze n'uyu munsi uko bimeze navuze ni kabisa abantu barakoze turakomeza none kubasaba kwitabira no gushyira gahunda za leta zitandukanye mu bikorwa kuko ziba zigenewe guteza imbere no guhindura imibereho myiza y'abaturage kandi bamwe ari abakristo banyu hari gahunda zimwe twumva tuzakomeza gufatanya naje kubasura mpagarira umukuru w'igihugu ariko tuzafata umwanya wo kubonana namwe nka ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu kugira ngo tuganire kuri gahunda zimwe na zimwe twifuza ko mwashyiramo imbaraga ntabwo bikwiriye ko abana tubyara nk'abanyarwanda nyakubahwa perezida wa repubulika yashyize imbaraga kubaka amashuri ariko amashuri abeho abana batajya ku mashuri ntabwo ari byo kandi ibyo mwabishobora biroroshye ntidukwiye kugira abantu bagwingiye cyangwa se barya nabi kandi bahinze bejeje twabonye uturere dufite abantu bagwingiye n'abafite imirire mibi ari uturere n'ubundi dusanzwe turimo imyaka twera uhereza Nyamasheke za Rutsiro za Ngororero za Rubavu kaza za Burera Musanze ni uturere duhingwamo tweramo imyaka kandi yose birakwiriye rero kugira ngo mu masomo mutanga mwigishe abakristo abayoboke uburyo bategura indyo yuzuye ku mwana uburyo bamugaburira akiri muto uburyo umugore afatwa agisama kugira ngo umwana azavuke ameze neza ibyo rero mwabitambutsa mu butumwa mutanga kuko ubutumwa
bwiza bw'Imana twigisha uyu munsi igihe cya Yesu igihe cy'i Yerusalemu mu gihe cya Israeli baduha ingero z'ibyabaga ariko ibyo ngero z'ibyabaga zigomba gukorerwa mu gihugu cyacu iyo usomye amabaruwa yagiye yandikwa ari aya Pawulo mutagatifu aya Petero n'abandi na Yohana yose usanga yarabwiraga abakristo aho basuraga uko babagaho uko babanaga nabo uko bikoraga uko bitangaga babibutse uko bagomba kubana ntabwo bikwiriye ko amakimbirane akomeza kubaho mu miryango nyarwanda yari amakimbirane hagati y'umugabo n'umugore ntabwo bikwiriye ko umuntu aza hano agatambagira n'umwuka wera ariko mu rugo harimo amakimbirane hagati ye n'umugabo ubwo ni ukuvuga ngo ni ubukristu bwo ku munwa ntabwo ari bwo ku mutima kandi Imana yireba ireba imitima turifuza rero ko dufatanya kubaka umuryango nyarwanda ugakomera umugabo n'umugore bagashyira hamwe bakaganira gahunda z'urugo uko mutekereza itorero itorero turibone mu rugo hari muri uriya muryango itorero ridashingiye ku rugo ku mugabo n'umugore n'abana ntabwo uzajya kuryubakira aho garagara kuri televiziyo no kuri radio itorero rihereye mu rugo hariya ariho ryubakirwa mupanga gahunda y'ubuzima bw'umuryango wanyu mutanga gahunda y'icyerekezo cy'abana banyu uko bazabaho mutegure neza hazavamo bazaba pastoro hazavamo bazaba abayobozi abasirikare abapolisi n'abandi mubategure bukiri kare umwana rero afatwa akiri muto afatwe neza yige kandi abeho neza turabasaba kandi gukomeza kudufasha mu kurinda ubuhanuzi n'inyigisho z'ubuyobe bitari by'ukuri muri iki gihe cya COVID-19 hari abantu twahuraga nabo bakashaka kutwereka ijambo ry'Imana rimwe na rimwe batekereza ko twebwe tutarizi nk'abayobozi agafata umurongo umwe wo muri Bibiliya burya ibintu byose umuntu avuga iyo utabyujuje hari icyo ubusize inyuma ntabwo umurongo umwe wo muri Bibiliya ari ushobora gukemura ibibazo by'abantu Bibiliya urisoma mu bice biyigize ukabonamo ubuzima bwose bw'umuntu umuntu akubwira ngo ntashaka kwikingiza ngo kugira ngo atazabuzwa kujya mu ijuru ukibaza arabona baje nariko se ubwo abikirije bamaze kugira miliyoni 8 ni mwebwe muzajya mu ijuru mwenyine reka noneho niba bikirije bazapfa nimwe muzasigara kuri iki gihugu muzagishobora uko mungana abantu 20 murabona nimwe muzasigara mu kigi muzavurwa nande muzagaburirwa nande muzasigara n'ibikoko mu gihugu mwenyine ugasanga n'ubuyobe turagira rero ngo tukomeje kubaka ijambo ry'Imana ry'ukuri ibisenya byose tubyigizeyo dushyiremo imbaraga tubisengere hanyuma twubake igihugu cyacu twifuza twubake Afurika twifuza twubake isi twifuza kandi muzi ko dufite inshingano twese yo kuyitunganya no kuyigira nziza kurusha uko twayisanze nyakubahwa mushumba mukuru mu gihe turimo rero twubaka amateka mashya y'u Rwanda Rwanda rushya twifuza turasaba itorero n'andi matorero n'amadini kwigisha no gukangurira abayoboke banyu gahunda ya Ndi Umunyarwanda gahunda ya Ndi Umunyarwanda ni gahunda abantu bahisemo nk'abanyarwanda kugira ngo uzakomeze gusigasira ubumwe bw'abanyarwanda uzakomeze gutoza abana bacu badukomokaho kumva isano muzi bafitanye magara ntusige ubuzima dusangiye nk'abanyarwanda nkuko twicaye ahangaha dusangiye itorero dusangiye ukwemera dusangiye igihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse n'abavandimwe badusuye iyo twinjiye muri Bibiliya dusangiye kuko turi abana b'Imana
turabana b'Imana bafite aho baturutse ariko nabana b'Imana turabana b'Imana turabanyarwanda nabo bakabana b'Imana mu gihugu baturukamo twubatse rero ubwo bunyarwanda bwadufasha kurushaho kwizera ko nabazadukomokaho bazaba mu gihugu cyiza icyo kandi bikaba bidufasha kugira ngo amateka yaranze igihugu cyacu ntazongere kugaruka mu gihugu cyacu ntarimo tuzakomeza rero kubashyigikira dukomeze gufatanya muri urugendo tumaze kubaka ubumwe bw'abanyarwanda kandi ukaba umaze kugera ku ntambwe ishimishije duhane kuzaraga abana bacu igihugu cyiza kizira amacakubiri uruhare rero rwa ADPR n'andi madini n'amatorero bikaba ari ingenzi mu nyigisho twahawe uyu munsi na nibiganira abantu bagiye batanga n'amateka mwaciyemo nge ntekereza yuko mudakwiriye na busa gutinda muri ayo ngayo mukwiye gutera intambwe idasubira inyuma nk'uko musaba mukagiye imbere buraye ikintu cyakishimisha mu buzima bwanjye ni ijambo Yesu yabwiye abantu ku musaraba ngo bari abantu Mana ubababarire kuko batazi ibyo bakora umuntu nakubwira nabi umuntu nakugirira nabi uzamubwira uti mana mubabarire kuko ntabwo azi ibyo akora nawe utanga icyo adafite niba ufite urukundo rutanga kandi urukundo rutanze rushobora no guhembera muri wa wundi naho akava mu rukundo narwo rukazamuka agahinduka nahoze nsoma muri Bibiliya y'umushumba mukuru ndeba aho Pawulo mutagatifu yigishaga ariko akabanza kubwira nabo yigisha ko yicuza ko yabanje kuba umutukanyi umwicanyi mugizi wa nabi nta mwanzu uhoraho nubaye mubi umugira mwiza akazamuka Sawuli iyo ataza guhinduka Pawulo mutagatifu ijambo ry'Imana ntabwo riba ryarageze hano kuko niba wabaye intumwa y'amahanga intumwa zahawe ubutumwa mu bihugu binyuranye Sawuli amaze guhinduka ahabwa ubutumwa hehe mu mpero z'isi ni ukuvuga ngo ubutumwa twabugejweho n'umuntu wahindutse n'abandi rero baba babi bakagira imyitwarire mibi umwuka wera uzabagenderera hanyuma tujyanirane kugira rero ngo ibyo bishoboke mushumba mukuru tugomba kuba intangarugero kuvuga ariko tukanakora kandi ibyo tuvuga akari ibyo dukora rwose uko ibintu biba byiza na Satani nawe arakora ubwo twateranye aha ngaha ubwo afite handi yakoreye ubwo rero imbaraga z'umwuka zivuye hano zize kuvuganza hanyuma atsindwe mu izina rya Yesu ariko ikizabishoboza is to make the difference ni ugukora ikinyuranyo ko mwarabonye itorero ryagize ibibazo genda yoborwa ukuntu bamwe bajyaho bavaho abandi bafungwa abandi ibyo byose ni urugendo kugira ngo bigende neza abariho mu bayobozi ku rwego rwose kugera ku baturage nibakore ijambo ry'Imana bavuga barishyire mu bikorwa haba nijoro haba ku manywa baba bari ahantu utababona bakore bashyire mu bikorwa ijambo ry'Imana nibyo bizatuma agaciro mwahawe n'itorero ryose kagira akamaro kuko isi turiho iri bishuko byinshi irimo amafaranga abantu bose barayashaka
Haruta yashaka se irimo abantu beza nirize kuvuga abagore beza cyangwa abakobwa beza irimo abagabo beza ari kugira uwawe undi nawe agiriwe hanyuma twubake itorero nyaryo ubu intangarugero mu rukundo Farumwe yavuze ukuri ubu intangarugero mu kuri hari igihe arabo bigora ukuri niyo haba umuvandimwe wawe uri gukora nabi umuhanga niyo haba ari mukuru wawe nabari umuhanga rumbuti ibyo sibyo ntabwo ari by'itorero ryigisha ntabwo ari by'igihugu cy'u Rwanda cyigisha dufite umukuru w'igihugu uduha urugero arahari imbwirwaruhame mwese murazumva hirya no hino niba tuzi ko akora neza tuzwa n'iki gukora nka we wenda niba wakora 20% wagerageje niba itorero rigiyeho kandi rigiye gukora neza abashumba aho muri hose mukore neza ko aho mugenda barabareba ubu ngo abantu bamenye ubwenge abanyarwanda barakaruye barasobanutse aho muzavuga ubutumwa naho muzajya kwiyakirira naho muzaba mwatembereye naho muzaba mwasu hari abantu bareba nimuzabe nk'abawani ngo mwumve ibyo mvuga ntimurebe ibyo nkora ibyo uvuga ibyo wigisha biva ku ijambo ry'Imana nibibe ibyo ukora umunsi ku munsi natwe abayobozi hano hari abayobozi bari mu nzego hari abakozi ba leta bari mu nzego bafite inshingano niba uri kontabure warakiriye agakiza ntabwo agakiza ari ako mu rusengero gusa agakiza no mu mafaranga ya leta kakwiye kuba karimo niba utanga amasoko mu karere warakiriye agakiza ntabwo agakiza uzakajyana mu kiliziya mu rusengero nujya gutanga isoko ujye kurya ruswa ku cyumweru ube warakiriye agakiza ntabwo bishoboka ntabwo bijyana habo bijyana niba uri umukozi ku karere ku murenge ushinzwe guha serivisi abaturage ntabwo kizakujyana mu ijuru ari umusatsi utadefurije ntabwo kizana kujyana mu ijuru ari uko utatisize wenda iminwa uko nko bivuga kizakujyana mu ijuru ni ibikorwa wakoze wakoreye abaturage wakoreye abanyarwanda wakoreye abakristo ibikorwa Imana iba yabyanditse ntabwo izandika amagambo ntabwo izandika za diskuru tuvuga Imana yandika ibikorwa nibyo bivura birabindi by'amagambo nabyo bifateraho kubaka ko bishobora gufasha nabandi ariko ubutumwa bwiza nubugaragariye mu bikorwa no gutinyuka kuvuga ati niyo naba ndumwe ariko mbumwe ariko ukora ibyo mu kazi ka leta nkajyana n'ijambo ry'Imana rimbwira gukora kuri no kwanga ikibi tugize abantu nkaba tukagira benshi tukabagira mu karere tukagira bagitifu imirenge bakora bashyira mu bikorwa ijambo ry'Imana bagitifu ubutugari abakristo abantu bose cyumwana bose babari musa ariko serivisi abaturage bazibura gute kandi abantu bose bari bagiye guterana mu nsengero muri weekend no ku isabato kandi abaturage bakabura serivisi ndagira rero ngo uyu munsi twaje kubashyigikira ariko tujya ngo tubasabe ngize Imana kuba mbabonye muri benshi hari n'ibyuma by'ikoranabuhanga bibwira benshi kurushaho ndagira ngo ijambo ry'Imana agakiza twakira uko kuri twigisha izo ndangagaciro twigisha nizize mu buzima bwacu bwa buri munsi zifasha abanyarwanda kubona ibyo bagomba kubona zifasha abanyarwanda gutera imbere ntituzajye tuvuga ibyo tudakora tuvuga ibyo dukora nicyo kizadufasha kubaka itorero rizima ndetse nacyo kizadufasha kuba ari mu rugendo rwo kujya mu ijuru kuzageramo ntabwo mbizi uko bigenda iyo ugeze imbere ya Petero ariko ntabwo Petero azakwinjiza kubera misa wagiyemo n'ingendo shuri wagiyemo cyangwa n'ingendo nyubukamwana azakwinjiza kubera ibikorwa wakoreye abantu yaremye
kuri umugore mwashakanye umugabo mwashakanye abana abavandimwe abaturanyi wahaye serivisi umuturage waje kugana kenye wafashe umuntu waje ababaye nicyo bazareba ntago bazareba za diplome abantu benshi ubwo za diplome bamaze no kuzigira nicyo bazareba najya rero ngo ubwo butumwa natwe nk'aba muri leta mwumve ko natwe mu nshingano tugira twabunganira ariko mwebwe abasizwe amavuta baba bafite umwihariko mujye munadusengera kugira ngo tubikorereze mushumba mukuru rero uzarangwe no kugisha inama ufite ubushobozi acyari muto na mugenzi wawe cyafite imbaraga zo gukora itorero rigize umugisha kubona abantu bajijutse bize basobanutse kandi bafite banasizwe Imana yashyizeho ibiganza muzagisha inama abayoboke n'abayobozi b'itorero mukorere mucyo mutanga serivisi nziza icyerekezo mwatekereje mugiye umuvuduko ntimuzasubira inyuma twubake itorero ryubakiye kuri Yesu Kristo kandi tuzi ko ari we ukuri inzira n'ubugingo ngizina rya guverinoma y'u Rwanda rero ndagira ngo nsoze nongera gushimira ubuyobozi bw'abakristo ba ADEPR amavugurura mwashoboye gukora mu gihe cy'inzibacyuho mushumba mukuru n'ubungirije bimitswe uyu munsi turabizeza ubufatanye usesuye bukuzuza inshingano mwahawe zo kuyobora itorero mu nzira nziza turashimira RGB nayo ko ifite mu nshingano zayo gukurikirana imikorere y'amadini n'amatorero inama yagiyitanga tugashimira abagize uruhare mu gutegura uyu muhango w'uyu munsi tugashimira kandi n'ibikorwa byinshi mwashoboye gukora tubizeza ubuyobozi bushya ubufatanye mu kuzuza inshingano zanyu kandi tubifuriza imirimo myiza muzafashwe n'Imana muzayoborwe n'umwuka wera mu byo mukora byose muzaharanire umuturage muzaharanire guteza imbere umuturage umuturage azaza imbere mu byo mukora byose yaba umuyoboke w'itorero ndetse n'umuturage usanzwe uzaza ubagana ibindi rero tuzakomeza kubaba hafi kandi Imana izabafasha nk'uko mwabirahiriye mugire umunsi mwiza kandi abera b'itorero mwese Imana ibahe umugisha.